yumva amerewe neza abantu benshi ni umuntu ababaye cyangwa yumva ashaka guhumurizwa hari indirimbo nyinshi cyane nyine zidufasha mama byabije umwuka cyangwa iby'umubiri ndatundinde kwikubira okay ndabona witwaje gitar akustiki iri akantu gato tukaza mu kanya gato tuganira ku muziki wawe umunyempano mushya muri aka karere ka Rubavu winjiye ubuzika ukora imana no guhimbaza akantu gato reka turirimbe turi kuramya no guhimbaza imana yego reka ducuranga akaririmbo ka Mani Marte okay. yego kitwa dufite urukumbuzi yego niko kitwa nundi twese dufite urukumbuzi hari n'aho udafite urukumbuzi rwo kuzataha mu ijoro nyine niko yabiririmbaga kandi abadukurikiye bumve ko ariho ugiye gucuranga urarembo nicurangije yego serine ku muntu mukurikiye kuri Radio Rubavu wamwibwira nyine kugira ngo abashe kukumenya amazina n'ubundi nayo ngayo nk'uko wabivuze ntabwo ari igihe kinini maze mu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana uretse ko kuramya ni ibintu duhorana nyine abenshi nyine turaramya twavukiye mu matorero turi abanyene mu madini ariko noneho nabyinjiyemo nyine nk'umuhanzi kazi gomba gukora indirimbo nyine ze yego ku giti cye gusengera muri iyi torero bisanzwe ndi umudivantisite umudivantisite w'umunsi wa karindwi yego wakira agakiza ryari agakiza navuga ko si ubwo ni kuva navuka se kuko ndi umwana wo mu itorero avukiye mu itorero y'abadivantisiti okay aho menyeye ubwenge utangiye gukora n'umuziki wo kuramya imana no guhimbaza nk'umujeni byahinduye iki ku buzima bwawe byagufashije iki mu myitwarire no mu myifatire yawe kuba uri umukristo ubukristo no kuba byonyine umuntu aririmba kuri uno muziki wo guhiramya no guhimbaza imana bifasha byinshi nyine umuntu ku giti cye ibyo byonyine no kuririmba naratangira gukora indirimbo yanjye ku giti cyanjye nyine n'ubundi naririmbaga iz'abandi iyo umuntu aririmba yumva amerewe neza abantu benshi ni umuntu ababaye cyangwa yumva ashaka guhumurizwa hari indirimbo nyinshi cyane nyine zidufasha nanjye ku giti cyanjye nyine iyo ndirimba cyangwa se mbona nyine ndi umuntu nyine wo mu itorero cyangwa se ugendana n'amahame y'iby'imana idutegeka biramufasha ku giti cyanjye yego hegitari iyo watangiye kwiga ryari hegitari natangiye kwiga muri 2020 mu mpera none ubu washafata hegitari ukagerageza gusubiramo zimwe mu ndirimbo z'abahanzi batandukanye byatangiye n'ubundi nyiguriye papa si ari ukugira nyine kwa kwakunda kuririmba
kwa kunda kuririmba no ndavuga se kuririmba nakuru nabuza no gucuranga nakundaga gitari cyane. Okay. Ndagiye ndayigura. Bamwita uwiduhaye Michelin atuzanira ibonzera cyane yise ngo umororera. Reka banariyo tugaruka kuki ari ngo umororera. Indirimbo nayise ngo umororera. Abantu benshi bakunze kumbaza se ngo umororera bisobanuye iki, bishatse kuvuga iki. Ako ngo umororera ni nko guhabwa cyangwa se ego. Guhabwa ego. Impamvu rero ariyo nahereyeho nasubije amaso inyuma. Umuntu wese yarebye inyuma agasubiza amaso inyuma. Hari ibintu byinshi cyane Imana iba yaradukoreye mu buzima bwacu. Rero maze kubireba byose ndebye uburyo ari na byinshi ndavuga nyine Imana yarangomororeye. Yego. Wayituririmbira akantu gato. Ngomororera. Indirimbo yawe nshya wanatuzaniye n'abakunzi ba Radio Rubavu bazakomeza kugenda bayumva ku Radio Rubavu kuzamura impano rwose ni inshingano zacu. Wadushyira akantu gato mbere uko dukomeza n'andi makuru. Turacyari kumwe na wawe ariko ugeza ku isaha isamuwe yanigishe. Iyo ntangira ndavuga ngo Uwiteka warampaye kandi n'uburacyamo. Ego. Ndaririmba ngo Uwiteka warampaye kandi n'uburacyamo. Byabitse umwuka cyangwa iby'umubiri ndatundinde kwikubira ngize amahirwe utumwa mpaye bwanyizanya nawe ugomba nicyo umpaye cyose nagisangira na rubanda ngomororera ku migisha iba mu ijuru nsukira ku mavuta nange mvome abandi. Wasabaga Imana ko yaguha umugisha ariko ikibuka n'abandi. Yego. Abenshi iyo basenga usanga bikubira. Oya, Imana iguhaye umugisha n'abandi bose bagukikije nabo nyine ubakakuboneraho umugisha nk'uko nyine yabwiye Aburahamu ati nyine guhaye umugisha kandi n'abandi bose n'urubyaro rwawe rwose nyine ruzakugiriraho umugisha. Nawe mba numva Imana ingomororeye n'abandi bose banyikije nyine bangiriraho umugisha. Bishirine birumvikana cyane umuririmbyi ubijemo kandi unafite umurava mu bijyanye nivuga butumwa mu bijyanye no kuririmba birumvikana. Hanyuma Michelin twavuga ko isoko y'umuziki wawe cyangwa y'impano yawe warayikomuye hehe? Naje kwisanga mbikunda gusa ntazi ngo bivahe. Mbikunda gusa nyuma nyine naje kwitegereza neza ndavuga se wamunganiye ibi bintu nta nkomoko cyangwa se nta hantu nambikura. Ndebye neza nsanga n'ubundi mu rugo nyine n'ubundi bakunda kuririmba cyane aranahimba indirimbo. Nibwo yaje kumbwira ko nawe kera yakundaga gitari akiri umusore numva ko nyine burari hari aho byaraho byashaka byaravuye. Iyo kuririmba cyangwa uri muri uyu mugabo w'ivuga butumwa cyangwa muri aka kazi kivuga butumwa by'umwihariko cyangwa umurimo wiyumva ute? Iyo ndi kuririmba numva nezerewe. Nani iki situasiyo yose naba ndimo nta kintu kimfashamo kuririmba. Yego. Turaza kubigarukaho mu kanya gato kuko turacyari kumwe n'uwiduhaye Michelin. Fasha twite cyane Marite n'andi makuru akomeye kugenda agarukora. Ndimbo kuramya Imana no guhimbaza. Ibindi bikorwa ufite ugiye kubukomereza wabwira aba badukurikiye bari ibiganiro n'ibihe. Ibindi bikorwa ni uko n'ubundi haracyari n'izindi ndirimbo. Ego, nazo ntarakora ariko n'ubundi nazo ziri muri project ngomba gukora. Harimo no gukora featuring nyine n'ama group nyine aririmba mu gospel mu Rwanda. Yego, indirimbo za Imbere. Ego. Ubwo rero ibyo nibyo bikorwa mfite gukomeza kora izindi ndirimbo, gukorana n'abandi nabo bakora indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Ndatekereza mu ntangiriro z'uriya mwaka nyine bazagenda mubibona nyine. Yego. Ubwo n'ibindi bihangano bye biri imbere turagenda tubibona mu minsi iri imbere. Ego. Twagushimira niba nta kindi wakongera. Murakoze cyane. Icyo nakongeraho
nukwifuriza abadukurikiye bose icyumweru cyiza. Icyumweru cyiza. Yitwa Michou, indirimbo yise Ngomororera, reka tuyibasigiremo tunamuherekeze.